Arasetse umugabo. Ariko wongera kugenda. Ntago nzongera. Wongera. Ntago nzongera. Uramubabarira? Ntago nzongera. Ariko reka nkubwire, waramuvuje Ntago nzongera. arakira, umutima wari uwufite. Hari abagabo benshi. Naramukundaga ara. Yeba, Hari abagabo mbega benshi. imigina nacukuraga we, endakize. Mbese We. ugize mu mafaranga, umudamu yabayeho nabi. Chérie, Agira ubwenge, chérie, agira abamugira chérie, inama. Ese nguterure? Ngute Amakuru y'uko wajya Ariko ubundi mwaretse gutanga nkigendera. ubutunzi, ngo uvure inyatsi, ngo ugaruze ibyibi, ngo uvure ama infection, ngo n'ibindi byinshi, ngo niwe waguha ubutunzi. Niwe wabumaye, ariko nanjye hari ibyo nasabwe. Yagusabye ibiki se? Yansabye ibintu byinshi. Ibiki? Yansabye amafaranga 100,000, ansaba amafoto y'uyu muvandimwe wari waragiye. Nta wundi wari waragiye. Bandoze umwangaro. Yewe, ni umwanga. Ni umwangaro, urabizi ko twakundanye. Ni Kigali News 25, nitwa Ceketu Ceketu udakina n'abana, ukina na banyina. Karitsiye duherereyemo, duherereye ahantu bita ku Ruyenzi. Ni inkuru itugezeho mu minsi igiye itandukanye y'umugore wari waratawe n'umugabo, ndetse uyu mugore akaba yari ari mu buzima bugiye bukomeye, ndetse we n'abana be. Umugore ngo yiberaga i Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Uyu munsi twamutembereye kugira ngo tumubaze byagenze bite, ko twumvise ko muganga gakondo utanga ubutunzi ngo yaramukijije. Uno munsi wakira ejo ugakena, cyangwa uno munsi wakena ejo ugakira. Niho twageze ko hari n'umuntu wanatubwiye ngo umugabo yari yataye urugo, ariko muri ino minsi arimo arakomeza ahagaruka agatesha umugore we umutekano muke. Ariko ndibaza neza ko hari n'umuntu utubwiye ati nimuza murahamusanga, kuko nta masaha tuvugana ubu gahunda ukuntu imeze, batubwiye ko hanahageze. Reka dukurikirane umugore tumugwe gitumo, tuze kumenya gahunda zose uko zimeze. Ese kuri kamera yo mujya J1 turi kumwe, mujya mufata Imana mufata itsimba, ariko ujya bitsimba, ariko twagiye uramujya mama, tumwomeke, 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 mwomeke, gira mwomeke, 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 mwomeke. Namugura habo utonze kibana, twagiye mwiriwe. Madamu wanjye wera, madamu wanjye wera. None aba ni abacuzanye. Ntago mbazi. Oya, oya, Ntago oya, mbazi. oya, Madamu, oya. ntago mbazi. Oya, oya, bite Mbabarira wowe? basusuze madamu wanjye Oya, ntabwo wera. nagusuhuza. Aba bantu ntabwo mbazi. Madamu wanjye wera, mbabarira, mbabarira. Imana yaranabaye, hari aho Madamu ngeze wanjye none. wera, wasanze Uraje. umuganga Oya, gakondo, narakize, ntago nyiri wawe nubwo nagutaye, madamu wanjye wera. Oya, oya, oya. Mbabarira. Sasa muganga. Madamu wanjye uwera, nubwo wagiye mu bavuzi bakamvura. Wabuze kuza tukiri mu cyumba na saro muri chambrette. Madamu wanjye, mbabarira unyumve, mbabarira unyumve. Yiyumvira inkuru. Tugeze none uraje ubwo Mbabarira, bwa Oya, bukene oya. twabagamo namenye ko wakize. Oya, oya, Madamu oya, oya. wanjye. Genda. Igitumo zacu. Usange wa bagore bawe. Ngirira impuhwe madamu Oya, oya, wanjye. oya, oya. Ngirira impuhwe, ngirira impuhwe, ndapfukama madamu wanjye, abana dufitanye ni batatu. Oya, igira- Twabaga mu nzu y'icyumba na saro, madamu. Ese ko twabayeho nabi, Narakize. Bari barandoze urwangaro, bari barandoze urwangaro, madamu wanjye. Mbabarira madamu wanjye, bari Yarabimbwiye. barandoze urwangaro. Yarabimbwiye. Mbabarira, madamu. Oya. Madamu, mbabarira. Baretse Ibuka ko kuvugana n'uno twakundanye, mumama madamu wakabyara wanjye. ibyanyu ko Madamu wanjye, mbabarira, ngirira impuhwe, ngirira impuhwe. Oya, subira. Ibuka, ibuka, Subirayo, ibuka, subirayo. ibuka icyagihe genda cyasanga uri gusenga Umwanya kandi nari twagiye. Madamu wanjye, mbabarira, ngirira impuhwe, Yari yataye. ngirira impuhwe. Abana banjye bari hehe? Abana bagiye ku ishuri. Bagiye ku ishuri. Bari mu buzima bwiza. Barambona, barambona ko nagarutse mu rugo, ninjye mugabo wawe mukuru, Oya, madamu. Oya, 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 oya. Ngirira impuhwe. Oya. Ibuka Hari abo dukundana, wishyuye, madamu genda, wanjye. genda, Yishimye muganga n'uno mama kari Madamu wanjye wera, Oya, oya. mbabarira. Uraho neza, Mbabarira. ara. Urakomeye. Ngirira impuhwe. Nitwa Isiyaka. Ngirira impuhwe, ngaruke mu Ahubwo se ubwo mwe mwaje mute? Arabamuha amakuru ko mbonye uno mugabo nyine. Igipangu warakize. Si ubwa mbere. Mbabarira, twabanye mu Oya, bukene. mwigireyo, mwigireyo, Igipangu mwigireyo. warakize, Mutumye madame. nagenda aho nari. Warakize. Umusore ugiye. Munesheje Ahubwo umwanya. funguye karibu. Uri Oya, nta uwanjye, karibu. Ahubwo nta kafunga mugabo cyane. wangwa. Oya mama waboretse. Oya, kafunga Madamu cyane. wanjye, mbabarira, mbabarira, uri chérie wanjye. Oya, Rega. ntabwo nakubabarira. Mbabarira, narakize. Oya. Bandoze umwangaro. Uyu ni umugabo wanjye, ariko yananye abana batatu aragenda. Twari dutuye Ubu nanjye Igitarama. mu bukire, mbabarira. None abonye naraguze, ndi mu buzima Twarabaye. bwiza, none araje. Narakubwiye Waraguze? ngo- Amafaranga wakuye se waraguze? Amfasha. Nagiye Wagiye mu ahantu nyine mu bapfumu. Mbabarira. Nyine Narakize. barampangira. Baguha ubutunzi. Narakize. Bampaye ubutunzi ubu Waratunze, uratunganye. Ndagukumbura. Mbabarira, none nibutse kukongera uri uwanjye uko byagenda ko. Mbabarira, mbabarira madamu, mbabarira. N'ababyeyi bazi ko uri uwanjye, abanjye n'abawe twarabanye, nagushatse uri umukobwa. Mbabarira twongere wibuke urukundo rwanjye nawe, madamu wanjye wera, ndagukunda nkarushaho. Byibutse, ariko inote ziraryoha. Ubu nibwo wibutse kubera yuko ubonye ko Amazu cya kizu twabagamo. Maze abana bakize. Iki cyumba na Ariko salo. wa Abana barara muri mukobwa salo yarimbwiye ngo ye baba we uzagaruka. Barara muri salo. Bari bamubwiye. Bari bambwiye ngo Mbega salo azagaruka nziza namara we. kubona. Amakuru dufite ni uratubwiye ko wamuvuje. Naramuvuje rwose. Ndagukunda, urakabaho. Amva ye, amva. Abaganga Ariko barakabaho. imitwe y'abagabo b'iki gihe. Umva, Bari barataye ntabwo nongera kuguhemukira. Ubu se wansiganye abana? Umva. Unsiga mu buzima Nagiye bubi. nta ruhara mfite, ubu noneho Nkajya guhinga. Oya, mbabara umusatsi azanye. Ahagana imiki. Ame imyenda yanjye, madamu. Yego ko, Ndebera. yewe, Ya nzajya myenda. Mwakubikira Ariko basi. ntabwo namubikira. Madamu wanjye we. Mwakira. Basi mpa agatebe Mwakire, nicare. mwakire. Mbanze nduhuke erega, kukamonyi ni kure. Mugirire impuhwe. Kukamonyi ni kure, mpa agatebe basi nicare. Wowe iki? Mpa agatebe nicare. Mugirire impuhwe. Kamonyi. Ko nuko nakuvuje sha. Uromo. Nkanasenga buriya. Arasetse umugabo. Ariko wongera kugenda. Ntago nzongera. Wongera. Ntago nzongera. Uramubabarira. Ntago nzongera. Ariko reka nkubwire, waramuvuje Ntago nzongera. arakira, umutima wari uwufite. Hari abagabo benshi Naramukundaga ara. Yeba, hari abagabo mbega benshi. imigina nacukuraga we, ndakize. Mbese We. ugize mu mafaranga, umudamu yabayeho nabi. Chérie, Agira ubwenge, chérie, agira abamugira chérie, inama. ese nguterure? Nguterure, Mana yo mu ijuru? Emva we. Underega, twarakundanye, ndakize we, umugore wanjye. Ariko n'umugabo ni indyarya. Ndakize we. Cyane. Urimo urabyina by'ukuri. Ubwo se biri ku mutima se? Icara nibarize basi, wowe wicaye nibaze no mu muntu. Icara. Chérie. Aho yasigaho, reka n'urufunguzo rw'inzu yanjye. Umva, nanjye n'urwanjye harimo n'urwanjye. Baburetse turabanza tuganire n'abana. Aba bantu ntabwo mbazi. Njyewe ndabona rufite gahunda. Mva hari umuntu waduha amakuru y'uko wajya Ariko ubundi mwaretse gutanga nkigendera. ubutunzi, ngo uvure inyatsi, ngo ugaruze ibyibi, ngo uvure ama infection, ngo n'ibindi byinshi, ngo niwe waguha ubutunzi. Niwe wabumaye, ariko nanjye hari ibyo nasabwe. Yagusabye ibiki se? Yansabye ibintu byinshi. Ibiki? Yansabye amafaranga 100,000, ansaba amafoto y'uyu muvandimwe wari waragiye. Nta wundi wari waragiye. Bandoze umwangaro. Yewe, ni umwanga. Ni umwangaro, urabizi ko twakundanye, ntabwo rwose narota nkwemuke, ntacyo nabuze, twasangiraga duke. Ikibazo. Ikijumba kimwe twasaturagamo gatatu, tukabikira umwana. Uretse mbwire. Agusaba amafoto. Ansaba amafoto ndayamuha. N'amazina n'ibiki. Amazina n'ibiki Byari byose bita ngo nyine nawe ngo ibya bya WhatsApp bindi ujya wumva warabibonye, ujya ubibona ibya no ku WhatsApp. mateleviziyo se. Ndamuzi reka. Aha wa wundi uzi. Nanjye yarabumpaye. Gakondo. Umva, nuko arangije ibyo byose birangiye, ampa amafaranga miliyoni 25. Ngo nguki? 25. Wamuhaye 100,000? Namuhaye 100,000. Byonyine? N'ayo mafoto byonyine. Yahamishike nahingaga ndayiruhutse, mugore wanjye. Uyu mugabo afite Reba inkweto n'umuryango yambaye. nawe. Reba inkweto yambaye yizuminga J1. Ah, umugabo afite n'uburyarya. Oya, izi nkweto naziguze iry'inani, 180. Ibihumbi se? Cyagiye yarugabira ntambara ni 180,000. Ibyo yayiguze. Aracyafite mu burwayi. Amafaranga 180 ni 180 ni Ndebera nawe. 180, naguze 180. Ahubwo se birenza bitatu. Wa ni ijana na mirongo Ubwo ni inani. ibiceri. 180. 100, 100. Iyo iyi bayita WhatsApp. Egerayo. WhatsApp. Ntayo yagiraga se, madamu wawe? Reka, reka. Yankundiye se sha, yankundiye n'ubuzima yansizemo. Ariko hari umuntu wamubwiye ngo umugore agiye ngo afite ubutunzi. Noneho mukantwari we, mukantwari yampingishaga akajya kumpa 120. Ibiceri se? Hariya mu Kigorogoro, hariya hirya Gitarama hasi mu Kigorogoro. Nicyo Ii, cyagushobora. Mu Kigorogoro. Nicyo cyagushobora, abagabo bahukanye umwami. Mugabo benshi hari ibyo twizina kuko abantu batanga ubutunzi. Barabutanga cyane cyane, ariko amafaranga akaza akaboneka, mugakira, mugatunga, mugatungana. N'inyatsi zikagenda. N'inyatsi zikagenda n'aba bose bugira ngo iyo nagira uriya muntu uyu nguyu yari bugaruke. Reka, reka, reka. Ariko ngo ubwa mbere araje bamwirukana. Naramwirukanye. Ngo no gufungura. Reka, reka. Rega n'abana buriya ntibarabyakira. Bamaga 120. Kutarega ibintu wakuzana ikibombe wajya usaka. Uretse tunarebemo hano. Iba ikapu. Ubundi si ubu. Ikapu. Uretse nabibonye. Ni ikapu. Nabibonye. Iyi ni ya myenda na chere. Wa mwenda wanguriye mu rugo. Dore yarashaje kubera guhinga. Yewe mana. No wanguriye ikote. Wanguriye ikote. Wanguriye ikote. Bazaye kumugurira amasitire kumara. None byangerera mu nzu. Ibi ntabwo byangerera mu nzu. Ako birasa neza. Oya ntabwo bisa neza. Asi kino gikapu. Usibye imeri zonyine zirimo. Nta kindi ni imeri zonyine. Asi kabishugunye no mu mabuye ariko nanone. Usibye imeri zonyine nta kindi kirimo. Uko bishugunye. Oya. Harimo inda n'imeri. Ni imeri zonyine. Oya. Abo bana nibazabona televiziyo. None se Francisco wanjye ameze ate imfura yanjye? Francisco yanjye imfura yanjye ameze ate? Kangugirire muhe kiriya gikapu nyizane. Francisco wanjye na mukesha wanjye baraho. Ndabaterura. Nishimye yewe. Shase wabakunda. Ese kujyanye mu hirya. Kugira ngo imere zitaza mu zinini. Abagabo abike hano mu gikoni. Abike? Hano araza gufura. Mu gikoni baraza gufura. Kuno mugore nawe arimo kwiyemera rero nubwo bagukijije. Umva ariko wowe utiyemera amafaranga kamada. Ari cyo adakora. Waguze ahantu heza. Njyewe narahinze inkokora zashize. Icyo cyashobora abagabo bahuka. Noneho aha naraguye. Kera ko nta mugabo wahukanaga. Asi wamugani. Kera ko nta mugabo wahukanaga. Ubundi ibyo ibintu bya vizi iri aha ngaha. Ariko yararozwe nawe urumva ko yararozwe. Ubukene bwabiteye madamu wanjye. N'ubukene bwabiteye ni ukuvuga iyo baje kunyishyuza amafaranga y'iriya nzu twishyuraga 12,000 ndabibura mwari mu burayi gatatu. Buriya rero twari inge. Mu burayi gatatu. Dore buriya. Kandi Francois yaratwambuye. Dukora kwa kabiri nawe aratwambura. Nari gukora iki? Mwaburaye baratwambura. Twari bwicare hasi tukaganira. Twaraganiriye. Tukaganira. Twamara kuganira tukareba aho biri gupfira. Noneho ubwo buzima turimo tukabubanamo bubi. Ukareka kubona. Ariko nasobanukiwe ko ari uburozi baguhaye. Rega abagore b'ikigali ni boroshye. Hano hanze abagabo bata abagore babo. Hano iyo n'umugore atuma umugabo bien. Umugore akagenda arumva akagira nk'umugabo umuroga cyangwa n'umugore mugenzi we akamuroga. Kugira ngo azatsindire umugabo. Akaba aragiye. Hano hanze birahaba. Mwese mama ino nzu imaze igihe kingana iki? Nyuma ndabona amarangi ari mashyashya cameraman. Ngenda uzuminga za cash power ndabona ibintu byose. Aya mazu iyi nzu yanjye rero. Inzu muyirebe muyitondere rero. Nanjye ni iyanjye. Inzu muyirebe muyitondere. Yowera wanjye ni ibyanjye. Inzu ifite ahantu yavuye kandi byari bikomeye. Ako numvishe Kimonyo we arashaka kugira ngo muzabanemo. Byari byoroshye. Mamaze amezi 3. Urabona ko igikeye. Rero numvishe inkuru ko n'umugabo akomeza gutanga ubutunzi ariko hari n'abandi ngo bamwiyitirira. Gusa we yaravuze njye numva avuga ngo inomero ye. Ngo ni inomero ya Airtel. Ni Airtel n'ubundi. Ni Airtel. Niwe wahamagaye. Niyo nahamagaye yonyine. Ngo niho atandukanira n'abandi. Kagatabureti kanjye se karashaje ko ndeba noneho dusigaye twicaye mu minyabazungu madame. Se wicaye mu kizungu nyine. Ya tabureti yarashaje. Usabura ni wari butegereze muhungu wawe mukuru akazara. Rega ni wowe rega nkunda cyane. Ewe. Ese umuhungu wawe mukuru ko yari yambwiye ngo arashaka ko mubanza mukaganira. Kuganira nese kuganira sibo icyagiye twajyaga naje kugufata ku kiriziya iyo wavaga mu rugo wamaje kwanika ibishyimbo by'iwanyu urabyibuka. Noneho banza gukubura neza. Ariko wera wanjye n'umugabo akiri umusore yateraga. Ubu ni uburyarya disi we. Ubu ni uburyarya. Shimishijwe nuko baramwe ngo umurokore badusengere musengere bazitura. Ndabona n'ubundi ari cyo gisigaye. N'ubundi ukuye amasengesho kugira ngo turebe yuko ibyo bagushyizemo Narakize. Nabaga mu rutobotobo hariya mpingiririza. Ntabwo urakira neza. Dusenge n'uwo muganga ajya akomeza Imana imuhe imbaraga. Ndakwemera madamu wanjye rwose. Ariko uzi gutanga 100,000 ukaboneza miliyoni. Kuba ngarutse mu rugo. Ahubwo no kumurangira abantu bose. Abantu ingo zananiye. Umva ndaza kuzibaha ndazohereza kuri WhatsApp. Uraza kuzimpa. Ndazishyira no ku kiganiro bajya bamuhamagara. Uzishyireho. Ngamusengera. Agiye kugusengera ukagusengera. Tuze rero dusenga. Asanga waza n'imyuka. Si byo se? Urumva utuje neza. Bifata gute iyo bari gusenga? Bifata gute? Oya ntabwo ari uko. Bifata gutya. Haracyarimo akantu. Cyangwa se ukanicara, fata gutya. Oya, oya, gira gutya. Karacyarimo. Ese ugira ngo wari wakira? Narakize. Wowe ntabwo urakira. Ni gutya. Wowe nyine kubera ko ukirwaye, ntabwo wabona ko ukirwaye. Ameze nk'umurongo w'urwagwa. Ubundi se ubundi ubu Nahekenye imbetezi Katurebe zonyine. mu Nahekenye imbetezi zonyine kwa Zakariya, ngiye kuza. Ikindi ni igiki? Ni imbetezi zo kwa Zakariya. Ewe. Zakariya. Katurebe ko na Zakariya. Wahara hepfo kagira Imana we. Nizamaya nyakira nje kukureba, chéri wanjye Garasi. Ni n'abaturanyi muraziranye mwese, mukamwibariza kuki wahisemo kuva igitaramo ukaza gutura inaha ku Ruyenzi? Aha Igitarama rero hari mu cyaro cyane, niyizira hano ku Ruyenzi. Urabona nagiye njya Igitarama nkabona amazu arahenze, najya kugura inzu nkabona zirahenze, mpitamo kwiyizira inaha ngaha. Kandi urabona ahantu ndi Kamemu ni ahantu hasobanutse. Ni na heza pe. Urahagarara Amena amazi rwose. menshi J1 rwose bari hejuru. Ndabona hari amazu meza ari hejuru. Hariya hari abazungu, duturanye n'abantu bana. Ndabona hari amazu ya perezida n'abayobozi, umva. No kwa Ahantu ni heza. na King James Kamina. Cyane, ni aba Tom Close bose, abo bose. Reka dusengere uyu muvandimwe. Uwiteka Mwami wacu Yesu Kirisito, Uwiteka Nyiringabo Imana, twongeye gushima ko turi amahoro, twongeye gushima ko watwongereye iminsi yo kubaho, twongeye gushima ko uri Imana ibaho, ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Yego madamu. Turagushima yuko wongeye kugarura umugabo mu rugo rwe, akagaruka ari muzima, nta gikuba nta kibazo afite. Mwami, ari muzima, amaboko ari mazima, turakundana. amaguru ari mazima, icyubahiro n'ikibi cyawe. Nanjye uri Rero uwanjye. Data, ndakwinginze kugira ngo umukize, umukuremo aba badayimoni Uri bamushyizemo uwanjye, mu madamu, uri izina rya uwanjye, Yesu. ndagukunda. Umukuremo, Ntabwo nzongera umugirire kukubona. neza Mwami, umwiteho, umurebe, umugarukeho inshuro nyinshi, umugarukeho ubwa kabiri. Erega Kandi twaranakize, Mwami, ni warakize, ukuri nanjye umuhe nakira. agakiza, akizwe, umukure mu gitabo cy'urupfu, Rwose. umushyire mu gitabo cy'ubugingo. Ndabigushimiye, Mana, mugore rero mwiza. turakwinginze, dutegereje kandi twihanganye kandi twizeye ko uzabikora mu izina rya Yesu, amen. Nkunda cyane nanjye. Ahantu Si ishimwe. Abakurikiye Kigali News 150 ushaka gusuhuza, ariko burya hari Ntawe n'abantu nzajya kukubabaza. Ntuzongere kumbabaza. Ko numvise Umuramo igitambaro se kandi ngiye gusenga mukagira Imana. Kukubabaza. Ewe. Ko kumushyira umukristo ke, twaba tuzi ko kujya mu bapfumu cyangwa mu bafite izindi mbaraga mfasha, mfasha. bitemewe, kuki wabizi? Rero Cyangwa ubu bambwira ngo ni ubuzima. Reka rankubwire, nabonaga byaranze, buriya nabonaga byaranze, mbona ubuzima ari bubi. Ngira umuntu aza kuza aranyegera, turaganira, mubwira ibibazo. Dore abagore akenshi ubundi tuba duhuje ibibazo. Ndamwegera nyine, turaganira ku bibazo byacu. Wihangane kuko uyu mugabo nkuyemo agatambaro, ari urukundo rwinshi. Agarakumbuye. Aha. Usanga akumbuye imashini. Nuko umudamu aranganiriza, agira inama, ariko urumva nawe yabanje kujyayo, turaganira, amaze kunganiriza numva nanjye nibyo. Ambwira ati: "Uzaze wowe ujyane." Yampaye nimero, nyihamagaye bakompoze, ndongera ndayihamagara bakompoze, ubwa gatatu icamo. Ndambwira ati: "Nta kibazo, ahubwo uzazane n'uwakuyoboye." Turagenda, ibintu abigenza neza da. Nibyo by'ibi ngibi ubona nicaye mu buzima bwiza. Naho gusenga, abarokore bo rero turasenga, ariko buriya nubwo dusenga hari n'ibindi burya tugira gutya ku ruhande nyine. Nabonye bamwe na bamwe barasubiranye. Ubwo yavuze ko yamuhaye 100,000 kandi yabaga mu bukene yaguye. Wa mugani wabaga mu bihumbi, wabaga mu nzu ibabaje, wabaga no mu bukene, 100,000 muhe wabikuye. Buriya rero abadamu, buriya kera yajyaga tukiri mu buzima bwiza, yajyagamo udufaranga two guhaha, nawe ntabyo azi, nkakuraho 500, nkakuraho desa, nkajya mu gashyirahamwe. Mu itsinda Mu itsinda mu cyaro tubyita udushyirahamwe. Nkajya mu itsinda, nkagenda nkabika, nkizigamira, aho niho udufaranga nadukuye. Uremere wasanga baravuze ati mungurize. Naragenda ababwira nti- Urayibuka cya gihe nakuvuga ngo ujye kugura igisembesembe? Umva, ceceka. Naragiye nyine Uyu munsi ndababwira ni urongera mwoka uracyari byaramwe. igisembesembe cyangwa twarakize noneho? Twarakize. Ntabwo tukirya igisembesembe. Reka, ubu ni ukurya nuko. Ubwo rero turagenda nyine. Ndababwira ni mumpe amafaranga 100, baba bararimaye bafite icyizere cyinshi cyane, ariko sinababwiye aho ngiye kuyajyana. Wari wizeye gute noneho ko muganga niwe yamuha gufasha? Muganga rero njye hari abo nzi benshi yari yabikoreye, nari mfite icyizere cy'abo yakoreye. Ubwo rero abo bamaga icyizere, nanjye ndicara ndavuga: "Newe bigomba gukunda, bigomba gukoreka." Ndayajyana nyine, mbona birakunze. Ese ko hari abantu bavuga ngo hari n'ibyajya basabye ibitambo, ko ibindi bintu ibitambo arabibasaba cyangwa akubwa ibyo ukora bikagenda neza? Ayanjye we yambwiye ibyo nkora, ansaba amafoto ndayatanga, nta bitambo yigeze ansaba. Abo mafaranga urafite meze neza? Ewana ubu Waguze inzu. Ukuntu nambaye, urabona nambaye banza urebe, ariko hari uko musanze naringiye. Inkweto mani igura 25, ese ntuyibona? Ikanzu ni nka 50. Nayo warayimuhaye? Cyane. Ya nkoko twaguze? Cyane. Oya, inkoko yo Twari abana barayiriye. Barayiriye. Reka mushimire, wenda hariya tuzaza tukaganira, wenda nzagaruka nsanga nyine ubuzima wenda bumeze neza. Ariko umugabo nyine abagabo nimba bari yarataye urugo kubera ko bamuroze, reka hano hanze hari abantu babarozi, cyane cyane abagore, cyane cyane abagabo, abakobwa. Urumva yagiye umuravuga ati: "Uriya mugore kanaka sinshaka azabana nawe, cyo uriya mugabo wa kanaka sinshaka azabana nawe." Urumva akamujyana hari icyo agiye gute amushaka, nabyo bibaho. Abantu babi babaho hanze aha ngaha, barahari, badashaka ko ingo zibaho neza, zibanye zikomeza zikabana neza. Hari abirukira amafaranga, ariko uyu ntabwo yagiye kubera impamvu z'amafaranga, yagiye kubera impamvu y'ubushobozi buke, cyangwa yabonye ngo ubuzima bubaye bubi ngo aragenda. Abayiboneye undi. Ariko ntabwo ariyo mpamvu, ahubwo baramuvugutiye, ba bandi nyine bajya bavuguta. Bakoze ku nguti. Bagize aha byihorere. Ubwo rero nicyo cyatumye agenda. Ariko abo bo babaho babi, bafite imitima mibi, badashaka ko ingo zimera neza. Mbese namwe mujya mubumva hanze aha ngaha, abakobwa, abadamu. Ese ugira ngo abadamu bari hanze aha bambaye ubusa bo bazatuma twubaka? Hey, Yesu Kirisito! Hari igihe umugabo abona intege akabona zirashaje, abona umwana hari None agapira. niba yansize arandi igikara, akabona inzobe hariya nziza ifite amaguru meza, Yarumviye. genda urukara ruri aho ngaho. Wambaye ibintu byiza. Niko. Yarumviye. Reba. Uracyayambaye? Nyirumbi yanambaye ubuse. Oya, Abonye ufite yarumbiye, akagera aha ngaha, urumva yaba Ariko akinyitaye. yarumbi ya kera atari Meze zigezweho. neza we, yarumviye. Mama, reka Yarumbi yanarayijugunye. Mama, reka tugushimire. Turi mu mujyi. Wamenye izo nomero se nkazandika? Iyo nimero? Ya muganga. Ese yimenya mwaretse yandike. nkaza kuyohereza kuri WhatsApp? Wayimenya yandike, yirebe muri telefone ayime, ndaza kuyishyira n'abamukeneye bazajya gute? Telefone Bazamuhamagare. yawe, chérie. Uzayinyigisha nanjye. Nzayikwigisha. Nanjye muri kino gihe nahuye Nawe n'ibibazo. uzagura iyawe. Uzayingurira, amafaranga urayafite rega, nicyo umva. cyanzanye. Muri kino gihe nawe nahuye n'ibibazo, nsigaye Urumva, ngendana agatushe. wabyumvise ngo nicyo cyamuzanye. Ntuzi ko twakize, ntituzongera gukena. Ati razinyandikiye muri gana Ntabwo gatushe. nzongera kugenda ubukene, ntibuzongera kuzanjyana. Kanzishyiramo nimero rwose z'uyu muvuzi, Abana turebe ko banjye bahaze nishimye. yagira hari icyo yakora. Ndabyinana nabo cyane. Nuko ubu Aza se kuzishyiramo, ariko namubwiye ko wazimpaye. Uratuje se ubu? Cyane cyane. Nahaguruka ajye mu nzu, ajye kureba ko Cyoko yakoga. Uramukumbuye ariko. Ajya kureba ko yakoga akajya ku yewe anje we, zana amazi, shyira amazi muri douche. Ufite n'umukozi. Cyane, si wowe urwego nsigaye ndiho wowe. Dushimire umuganga gakondo ukomeza kwivuga imyato n'abaturage. Dushimire abadukurikiye bakoze subscribe kuri Kigali News 25 ndetse no kuri Rage Empire. Muri kumwe na Jeban. Ukeneye amafoto, ukeneye amavideo meza, wajya uduhamagara kuri nomero zacu 079 0790 gahita 53 65, ukagenda neza. Nyivuze neza ra? 0790 11 53 65, iyo nomero nsigaye mbarizwaho, kuko inomero yanjye muziho muri ino minsi ntabwo iriho, ariko mu minsi mike ndizera ko nsubira ku murongo, kandi nanjye nkomeje gukira, inshallah tuzasubira twitaye Nyamirambo.